nje kubabwira ngo nimuhumure nubwo mubona bikomeye. Imana yo mu ijuru igirwanirira bera, irwanirira Abisiraheli. Farawo n'ingabo ze ibamarira mu nyanja, murabizi. Haleluya. Dawidi avuye ku rugamba amaze kwica Goliyati, bamutwara agaragiwe impande zose ashagawe, abantu bose bizihiwe bavuga bati udukishije icyago. Abagore bariruka bajya gusanganira Sawuli, bareremba bacuranga babyina bikiranya bati Sawuli yishe udumbi, Dawidi yica inzovu. Sawuli ngabyumve biramubabaza, ati uyu nguyu ngo bamusingije azansimbura no ku bwami. Ahita apanga kwica Dawidi, bakwanga atari uko wabahemukiye, ariko senga ukiranuke, Imana yacu izakurwanirira. Yaturwaniye intambara nyinshi kandi iracyarwana. Haleluya. Imana izaturwanirira, mukomeze mwihangane. Imana izaturwanira intambara, Imana izadutsindira. Wowe senga Imana, buracya Sawuli ahangwaho n'umwuka mubi nk'uko bisanzwe. Dawidi atangira gucuranga kugira ngo Sawuli akire. Sawuli ntiyanezezwa n'ibyo, ntiyanezezwa no kugirirwa neza na Dawidi. Ahita amutera icumu, Dawidi arazibukira, kuko Uwiteka yari kumwe na Dawidi, niko Uwiteka ari kumwe nawe, yo azakurwanirira. Imana izaturwanirira izi ntambara zose. Mubyeyi Imana irakuzi, mugabo Imana izakurwanirira intambara. Wowe senga Imana wizeye. Sawuli yabonye ko bimucanze, atangira kuryarya Dawidi, amwemerera kumushyingira umukobwa we witwaga Mikali. Ati Dawidi mwana wanjye sinkugora, ndagusaba inkwano yoroshye. Ibinyita ijana gusa by'ingabo z'Abafilisitiya, nubinzanira umukobwa wanjye uraba umukoye. Sawuli abonye Dawidi yemeye, aravivura ati Dawidi ndamurangije. Dawidi avuye ku rugamba atabarukana ibyo yatumwe abikubye kabiri, inkwano ayiha sebukwe. Batuburira hamwe bakadutegera ndi, ariko Imana ijya iturwanirira. Dawidi agarutse avuyeyo, atabarukana ibinyita 200 aratumwa 100. Batuburira hamwe bakadutegera ndi, ariko Imana ijya itureshereza, izaturwanirira.
Imana izaturwanirira. Ndugu zangu, Mungu wetu atatupigania, pambano ni yake. Haleluya. Oh, pambano ni yake Bwana. Atatupigania. Tuombe. Alipigania wana Israeli wakati walitoka Mwegipta. Oh, tuombe ndugu. Mungu wetu anaweza, atatupigania. Tutashinda. Vita ni yake Bwana. Atatupigania. Ndugu zangu, sisi hatuwezi, lakini Mungu anaweza. Tuombe tu, atatupigania. Tunajua wengi alipigania zamani. Tuombe. Haleluya. Mungu wetu ni ajabu. Atatupigania pambano. Ako na silaha za nguvu sana. Tunajua watu wengi alipigania Waisraeli wakati walikuwa wanavuka bahari. Farao na wanajeshi wake nao wakawafuata. Wakifika katikati ya bahari, Mungu akaambia maji akawasogelea wote, akawafunika wote, wakapotelea katikati ya bahari, kwa sababu Farao alikuwa anataka kuua watu wa Mungu. Mungu hatakubali. Hapana, Mungu hatakubali. Mungu atakupigania ndugu yangu. Tulia, usikwe na woga, uko pamoja na Mungu.